Inkuru y'urukundo. Inkuru y'urukundo ya Rwema ndetse na Queen ni inkuru y'urukundo itangaje, wowe nk'umwanya nkubwire inkuru itangaje kandi inkuru iryoshye. Dutangirira inkuru yacu mu ka resitora, aho tubona abakobwa bari kumwe ubona bari kuganira bahuje urugwiro mu by'ukuri, ubona ko barishimye. Haba harimo umukobwa umwe witwa Queen, uwo Queen uba ubona atuje bidasanzwe ariko anisanzura uko biri. Bigezemo hagati Queen yabajije mushuti we witwa Liza, ese Liza urabona dutaha ryari? Ndumva ndushye vraiment ndashaka gutaha kandi n'amasaha yakuze. Liza aramuseka cyane, sha jya ugabanya ubuturage aho, ubu usize isaha nizo ushaka gutaha? Ihangane turataha mu kanya nka saa munani nta kibazo. Uzi ko uba ushaka gutaha kare nk'umwana muto utarajya hejuru y'imyaka 18? Ku ruhande rwe hari undi mukobwa witwa Keza, aramureba amukora ku rutugu, aramubwira ati sha baby ihangane pe, uzi ko aribwo zari zitangiye kuryoha none ngo dutahe? Uretse vraiment turataha mu kanya. Queen ukajya ubona arabangamiwe byamucanze, mu gihe ari kwikora mu mutwe yishima. Kariza yamurebeye hirya ari kunywa, arambwira ati ako se Queen ubundi usanzwe utaha ryari? Arambwira ati sha byihorere, tutitaye ku masaha njye mba numva nshaka kugera mu rugo kare. Harya si wibana? Uwo ni Kariza uri kumubaza. Queen ati yego ndibana. Kariza yaramusubize, sha baby ko witonda cyane, birandenze pe, ubusubiza isaha urataha ujye kuryama koko? Tuza ni ukuri ibintu biraza kugenda neza. Ubwo barakomeje baranywa barasabana pe, ubona ko ni bon très joli, gusa ukabona Queen byamubangamiye, yacunze bose bari bize bari kunywa. Arangije arababwira ati ngiye mu bwiherero, ngiye muri bathroom ndaje mu kanya. Ubwo Queen yaragiye arabakwepa ahita ajya ku muhanda gushaka cab ngo atahe. Byari bigeze nko mu ma saa 5:30, ubona ko burije vraiment burije pe. Ku rundi ruhande tubona imodoka nziza iri gucaho yihuta, gusa harimo umusore uri kugenda yamanuye ikirahure, ari kugenda areba ibyiza bitatse Kigali. Ubwo bari kugenda bihuta, uwo musore yabonye umuntu usa naho imbeho yishe, abwira shoferi ngo ahagarare gato amubwire. Umushoferi aramubwira ati ntago ari hano twari guhagarara. Rwema aramubwira ati please can you stop to drive? Ntago uri kunyumva? Ubwo yarahagaze avamo asubira inyuma, abona ni umukobwa mwiza uri aho ngaho yigunze, ubona ko aricaye imbeho yamwishe. Uwo muhungu hey Queen hey, uwo muhungu ko uri hano byagenze gute? Dore burije. Queen nabuze cab ngo ntahe, niyo mpamvu, gusa ndayitegereje. Uwo muhungu anyway I'm Rema, njye nitwa Rwema. Queen okay byiza, nanjye nitwa Queen. Rwema nice to meet you Queen, so nakugeza mu rugo nimba nta kibazo? Queen aramureba arangije aramubwira ati it's okay ndategereza cab nta kibazo. Mu gihe akivuga ati it's okay, yarahwereye. Ubwo Rwema agira ubwoba aratitira, naho mu drive we araseka. Drive arangije aramubwira ngo kuki mukunda kwigira abana beza, wahagararaga umuzi? Naho Rwema aramureba n'agahinda kenshi arambwira ati se nta soni, ni wowe uvuga uko koko? Ngwino mfashe tumujyane kwa muganga. Umudrive aramureba, njye ntago natwara umuntu ntazi pe. Mu gihe Rwema yabuze ikintu cyo gukora, ari gufata Queen ngo basi amuterure amujyane mu modoka, drive aba ahagaze aho ngaho yegamye ku giti, ari kureba uburyo Rwema yagize umuntu w'umugentro, ari guseka cyane. Muri ako kanya hari gucaho polisi, kwa kundi bireberera igihugu mu masaha ya nijoro ku buryo nta muntu wagihungabanya.
nibwo barebye babona ku ruhande hari imodoka ihaparitse, hanze hari abantu barahagaze bashaka kumenya ikintu cyabaye. Gusa Rwema ubwoba bwari bwamwishe, noneho akibona polisi ubwoba burikuba. Polisi yahise ihagarara babaza hano habaye iki? Umudriver arabareba, baza uwo muhungu njye simbizi. Abapolisi barumirwa cyane, barangije babaza uwo mudriver, ko ugira agasuzuguro bite? Tukubajije nk'abantu bagusanze hano, nibwo ushaka kudusubiza uko nguko? Driver ubona nta n'ikintu bimubwiye. Ubwo Rwema yahise abegera arabwira ati oh sorry, uyu nguyu ni girlfriend wanjye, yaragize ikibazo niyo mpamvu twari turi aha ngaha. Polisi okay, noneho byagenze gute ko tumusanze hano? Rwema yaratitiye, gusa arangije arabareba arambwira ati ni kwa kundi abakunzi bagirana ibibazo, asohoka mu modoka ahita agira ikibazo, naho ubundi nta kibazo. Ubwo Rwema yahise akomeza kurwana na Queen ngo amuterure, dore ko nta n'utubaraga yari yifitiye rwose. Aramuterura amushyira mu modoka, arangije wa mudriver amusiga aho ngaho. Polisi bireba irumirwa, gusa hashize nk'akanya haciyeho agakabu ahita agatega aragenda. Ubwo twabonye imodoka yinjira kwa muganga, twitegereje neza tubona ni ba Rwema binjiyeyo bakiriwe n'umukobwa witwa Keza. Ubwo Keza yitegereje umuntu yakiriye, yararebye abona aramuzi. Arangije areba uwo musore aramubaza ese uno mukobwa muraziranye? Rwema yaramurebye cyane aramubwira ati wambabariye ukaduha serivisi vuba ko umuntu arembye. Ubwo baramwakiriye, ariko ukabona Keza ari kwitegereza cyane Rwema atitaye kuri Queen kandi ari mushuti we. Ubwo baramuvuye, Rwema akomeza kwicara aho ngaho yashobewe, ubona ko byamucanze. Hashize iminsi ibiri nibwo twabonye Rwema yari yicaye kwa muganga, ubona ko avuye kuzana agakawa, ameze nk'umuntu wari ushonje, ariko ukabona na Keza ari gushaka kumwitaho, ariko he don't care, ntabwo ari kubyitaho. Muri ako kanya nibwo yabonye telefone imuhamagaye, aritaba, yumva ni kuri kampani yamutije imodoka. Ubwo umuntu wo kuri kampani yaramuhamagaye arambwira ati mwiriwe neza. Rwema aramusubiza ati mwiriwe, oh ni kuri kampani, twagira ngo tubabwire ko hari ikirego cyaje kiberekeyeho. Rwema aragwa mu kantu aravuga ati oh sorry, byagenze gute? Habaye iki? Gusa nari nyifite imodoka, nagize ikibazo pe, ariko imodoka imeze neza nta kibazo. Oh okay, turabizi ko imodoka tuba tubibona muri sisiteme ko imodoka imeze neza itarenze igihugu, nta kibazo yagize, ibi byo tuba tubikurikirana. Gusa ushobora kuba waragiranye ikibazo na driver waje kugutwara cyangwa se waje kugufata kuri airport, kuko ndabona bisa nkaho ari we watanze ikirego. I don't know. Rwema akomeza gutungurwa, ubona ko byamucanze, avuga ati oh okay, nta kibazo, kanze nari mfite umuntu kwa muganga ariko nakwihuta. Kuri kampani baramusubije ati okay, nturenze saa 9 batagufunga ngo wasuzuguye amategeko. Rwema ati okay, nta kibazo, kanze ngerageza uko nshoboye, ndaba mpageze, ninjye muntu njyenyine wari ufite umurwayi, ntago nzi iwabo, sinzi, nyine ndacyari kumwitaho, ariko nabonye umuntu umuzi hano kwa muganga, ndaje ndamubaza. Ubwo Rwema yahise akupa, ahita yihuta ajya kureba Keza. Keza yari yicaye muri office ari gusinapinga, ubona yuko araryoshye. Akibona Rwema yahise abikuramo vuba vuba, aritunganya, arambwira ati hi, twabafasha gute? Rwema aramureba aramubwira ati nakubaza gato. Ubwo uri kumva nk'umukobwa wari wamukurashingiye yahise amubwira ati why not, ask me, mbaza ntacyo bitwaye. Ubwo Rwema yahise amubaza ese waba uzi uriya mukobwa urimo hariya? Queen arangije arareba ku ruhande abitekerezaho, arangije arahindukira abwira Rwema, arambwira ati yego ndamuzi neza cyane. Arangije avuga ati okay,
none se wambwira imyirondoro ye mike, namusanze mu nzira none biri kungora kuba namusubiza iwabo. Keza yarasetse cyane aravuga ati uriya nta wabagira pe, uriya mukobwa aribana agira imico mibi, sinzi nyine kugira ngo ubone imyirondoro ye ni ibintu bigoye cyane. Rwema yitegereje uburyo Keza ari kudescribingamo Queen, biramubangamira aravuga ati abona ntibisanzwe, uburyo yamwakiriye, uburyo yamwitayeho n'uburyo amuvuze muri ako kanya yumva biramutunguye. Mu mutima we yumva ntago yahita trustinga uwo Keza, yabuze uko abigenza. Yahise avuga ati okay, thank you, nta kibazo, reka njye hano hirya mu bwiherero ndaje. Arambwira ati okay, I'm waiting for you, by the way you look so nice. Rwema yarahindukiye aramureba araseka cyane arambwira ati thank you so much, nawe ugaragara neza by the way. Ubwo Rwema yabuze uburyo abigenzamo, abona ntabwo yasigira umuntu uwo mukobwa n'uburyo yamurebye ari kumuvugaho, yumva biramucanze kandi yareba ku isaha akabona asigaranye bafite nka 7:50 kandi 9:00 agomba kuba yagezeyo. Yatekereza ambutiyaje iba iri mu muhanda, yatekereza icyo akumva biramucanze. Yamanutse ku ma esikariye, yahise ahura n'umukirina w'aho ngaho bataziranye. Uwo mukirina aramureba arambwira ati mwiriwe neza, kumwe umuntu aba yiciraho. Rwema yarahindukiye aramureba arangije aramusohoza arambwira ati nitwa Rwema. Arambwira ati oh, nanjye rwose banyita Joseline, ndi umumama w'abana 2. Arambwira ati oh, Imana ishimwe, oh njyewe ndi umusore, ntabwo ndagira urugo se cyangwa mfite umwana. Okay, ndabibona uracyari umwana muto, umeze neza ko mbona usa nkaho uri stressé. Arambwira ati mfite ikibazo, mfite umurwayi ahari ariko nabuze umuntu musigira w'igihe gitoya nkahita ngaruka. None se gahunda ugiyemo zirihutirwa? Yego ni ukuri zirihutirwa pe, ahubwo reka manuke ndebe ko nashakisha umuntu uza akamfasha. Ubwo Joseline yaramurebye abona ko arahangayitse, arangije ahita amufata akaboko arambwira ati ngwino tuzamukane unyereke icyumba aryamyemo. Arakimujyanamo arangije aramubwira ati mama ndakwinginze nk'umubyeyi ufite abana, ndakwinginze undebere uno mukobwa ararwaye, simuzi, twahuriye mu nzira kandi narangije gutanga statement y'uko ari sheri wanjye, narabeshye kugira ngo polisi itadukurikirana ibintu byinshi, ariko nyine ndakwinginze abanza akire, ndahita ngaruka mu gihe gitoya. Joseline yagizemo ubwoba abanza kugira ngo uwo muhungu n'umutekamitwe. Aravuga ati niki cyatuma nkwizera ko numva ibyo bintu nanjye binteye ubwoba? Arambwira ati basi niki ushaka ko kikwereka ko unyizera? Arangije aramubwira ati nsigira indangamuntu yawe ndetse na pasiporo yawe. Arangije aramubwira ati rero ngiye kwitaba, batanze statement yanjye, sinzi ikibazo nagize, nyizera n'ukuri nta mutima mubi, cyakoze ndagusigiye pasiporo ariko nshaka kugerayo bakanyaka indangamuntu bakareba koko niba ndi umwenegihugu. Yaramurebye koko aramwizera, na pasiporo yaramusigiye, icyangombwa cye gikomeye yaragifashe. Arangije aramubwira ati kuba umpaye ino pasiporo nk'ikimenyetso cyo kugira ngo nkwizere, ngende umubyeyi ndizera buri mwana wese, dore ko nakubonye nkumva ndakwishimiye. Akira pasiporo yawe uyisubize mu byangombwa byawe, genda ujye muri utwo tugahunda twawe, ariko babwire yuko ufite umurwayi wihute, nanjye 12:00 hafi 1:00 ndaba ngiye kureba abana banjye. Ubwo ngubwo yahise amuhobera aramushimira cyane, aramubwira turakoze, Imana iguhe umugisha. Arangije ahita amusigira sheke y'amafaranga 200,000. Aramubwira ati nibaramuka bagusabye imiti uyimuhe, nasonza mumushakira ibiryo, ngiye kwitaba ariko ntabwo nshobora gutinda, basi ngusigiye amafaranga y'ibanze. Arambwira ati ano mafaranga ni menshi, ntabwo yose twayakoresha mu minota ingahe. Arambwira ati oya nta kibazo ubu yafashe. Ubwo Rwema yahise afata imodoka arihuta cyane, aragenda agera kuri kampani, bahise bamuha ikirego cye batanze n'iki, arabyumva aratuza, nibwo yahise agenda ajya kwitaba polisi.
Barangije baramubwira ati byagenze gute ko twabonye ikirego cyawe bavuga yuko washimuse umuntu kandi koko mu by'ukuri twagusanze uri kumwe n'umuntu. Rwema yarasetse cyane aravuga ati njyewe reka mbabwire ukuri kwanjye ubundi ibindi namwe muricira urubanza nk'abayobozi. Umupolisi uri aho ngaho hari harimo abapolisi batatu bagiye gukoresha statement Rwema, hari harimo umupolisi umwe ubona ko aratuje, uri kubona ko ari focused, ari kureba nyine aratuje, ari kwitegereza signs zose za Rwema nk'umuntu nk'umuntu sinzi uburyo nabisobanuramo ariko nk'umuntu nyine uri gushishoza investigation, nk'abantu bari gukora investigation ku muntu bakareba buri kintu cyose. Rwema yaricaye atuje arabwira ati mumpe iminota mikeya mbabwire uburyo byagenze, gusa ndabizi ko nanjye harimo amafuti yanjye. Nari mvuye mu gihugu cy'Uburayi ariho nageraga ku kibuga saa 2 z'ijoro. Nageze ku kibuga saa 2 z'ijoro nibwo banyakiriye bankorera buri kimwe cyose. Nahagurutse kuri airport nerekeza kuri hoteli mu ma saa 4 n'igice hafi saa 5. Nibwo twari turi kugenda tugeze ahantu mu nzira nagiye mfunguye ikirahure mu by'ukuri ndi kugenda ndeba view y'umujyi kuko nari maze iminsi ntahabona. Nibwo nabonye umukobwa ku muhanda yicaye hasi ubona ko arikunje imbeho yamwishe. Nibwo nabwiye driver wanjye ati hagarara, abanza kwanga ndamubwira ati please wahagarika imodoka, nibwo yahagaritse mvamo ndeba uwo mukobwa wagiriye ikibazo aho ngaho. Nibwo namwegereye ndamubwira ati njyewe nitwa Rwema, nawe ambwira yuko yitwa Queen. Mu by'ukuri imbeho yari yamwishe ubona ko byamurenze. Nibwo natangiye kumubaza buri kintu cyose, arangije ambwira yuko yabuze cab yo kumutahana. Ndamubwira ati namuha lift nta kibazo nkamugeza mu rugo. Mu gihe nkirangiza kumubwira lift, umwana yahise agwa igihumure. Mu by'ukuri nanjye ubwoba bwaranyishe mbura ikintu nkora, mbona nta kindi kintu nakora. Nabwiye umudriver wanjye ndamubwira ati mfasha tumushyire mu modoka tumujyane kwa muganga. Driver yanjye yarambwiye ati ni gute nigira umuntu ngo mwiza ngo narangiza ngo nkajya gufasha umuntu ntazi. Ntekereza yuko ndi umunyarwanda kandi ngomba kugira indangagaciro nk'iz'umunyarwanda, gufashanya, kugira umutima, kugira buri kimwe cyose. Nibwo namurebye numva arambabaje cyane, ndangije ndavuga ati reka mufate mwijyanire n'ubundi nari nzi gutwara. Nibwo mwahageraga mugasanga muholdinze mufashe. Narebye nimbabwira yuko atari girlfriend wanjye bireta bijya mu bintu birebire, umwana agakomeza kugira ikibazo kandi mbibona karembye. Nibwo nahisemo kuvuga ati ni girlfriend wanjye kugira ngo mujyane kwa muganga, ibindi biza kuza nyuma bizi yabonewe ubuvuzi bw'ibanze. Arangije ahita avuga ati byarambabaje cyane uburyo company ikoresha umuntu utagira umutima nk'uyu. Nza kubaza neza bambwira yuko atari n'umwenegihugu ahubwo aturuka mu bihugu byo hanze mu nkengero z'igihugu cyacu. Byarambabaje cyane uburyo batagira urukundo, mpita nanumva yuko yabyanze kuko nta rukundo yari amufitiye gusiga umuntu mu nzira kandi abibona yuko afite ikibazo kandi imodoka afite irimo n'umwanya nta kibazo bimutwaye. Nibwo nahise mpamagara kuri company mbabwira uko byagenze, bahita banga kumwishyura ndetse bahita banamwirukana. Ubwo ibyakurikiyeho ntago mbizi, njye narakomeje mvuza umuntu ndetse no kwa muganga nagiye nitira yuko ndi boyfriend we kugira ngo ibintu byihutirwe ko ntago nari muzi mu by'ukuri. Ubwo yarangije gukora investigation, barangije kumubaza, arangije avuga ati byari ibyo ngibyo murakoze. Umupolisi umwe yaramurebye arangije aravuga ati rero tugiye kuba tugufunzeho iminsi mikeya cyangwa se amasaha makeya, tubanze dukora investigation yacu natwe ku ruhande nyuma yo kumva ibyawe, ibindi bizaza nyuma. Yarabarebye arababwira ati njyewe ntacyo umutima wanjye unshinja, nta n'ikibazo mfite, gusa uwo mwana w'umukobwa aracyari kwa muganga, niba mugiye kumfunga mwamfasha mukajya kwa muganga
nari nsabye umukiriya nari mpuye nawe ngaba amufasha, wenda namubwiye ko ngaruka mu ma saa 12, basi nk'abantu bareberera igihugu mwamfasha mukagenda mukajya kumureba kwa muganga. Barambwiye ati nta kibazo rwose turagenda tujye kumureba, ariko wowe uraba uri muri gereza kuko bavuze yuko uwashimuse umuntu kandi nta kimenyetso cyerekana yuko utamushimuse. Amagambo ntabwo ari ikimenyetso. Rwema yararebye aravuga ati nta kibazo, ariko basi mwite kuri uriya mwana w'umukobwa. Ubwo bahise bamwinjiza muri gereza, arangije abaha aderese, ababwira n'icyumba ndetse ababwira yuko uwo mugore yamusigiye amafaranga baza kumufasha nakirana n'icyo kurya. Ubwo abapolisi babiri bahise bamushyiramo, gusa umwe wamwitegerezaga cyane ubona ko ari kumwanariza, yari yamwizeye, yabonaga ari kuvugisha ukuri atari kuvuga nk'umuntu ubeshya. Nibwo yegereye abapolisi bagenzi be arabwira ati ariko uno muntu ndi kubona njye yavugisha ukuri, ahubwo twite ku waje gutanga ikirego. Ubwo ngubwo nibwo babiri bahise bajya kwa muganga, baragenda basanga umwana aracyari kwa muganga, disi wa mukirina aracyamwicayeho ari we Joseline. Arangije arababaza mwebwe muri bande? Arambwira ati se weho urinde uri kuri uno mwana? Joseline arabareba arabwira ati ni umuhungu twahuye, mbona ko arahangayitse cyane, arashaka umuntu asigaho, sinzi utubazo yari ahuye natwo, yambwiye ngo saa 9 zuzuye ngo araba akenewe cyane. Nibwo yaje arabimbwira, ariko twahuye aba aribwo abimbwira. Nibwo nahise mwemerera ndazanicara kuri uyu mwana w'umukobwa, yahise anansinyira sheke y'amafaranga ngo ningera ikibazo nifashishe, nta kindi. Ubwo abapolisi bumvishe yuko hari akantu kanyako yakoze, nibwo abo bapolisi bagiye bajya gusaba dokima umuntu yuzuza mbere yuko binjiza umuntu mu bitaro. Ibyo yavuze byose babisanga muri document. Birabacanga. Byari bigeze hafi mu ma saa 2 z'ijoro. Muri ako kanya basanze Rwema ari aho ngaho ategereje yuko bamuha igisubizo. Barambwiye ati tubaye tugurekuye by'agateganyo, ariko ntabwo bitubuza gukomeza kugukoraho investigation. Genda uri kuri uriya mwana w'umukobwa nabyo turabimenya. Mu gihe Rwema bamurekuye, umutima we wose wari uri kuri wa mukobwa, ariko natwe tukibaza ko yarigize umutima ukiye gufasha umuntu, ni ibintu byumvikana, ako se ku buryo nahangayikira umuntu utazi. Hari harimo akantu pe. Ubwo akigerayo yasanze wa mama yamutegereje, asanga nta mafaranga na make yakoresheje. Arangije aramubwira ati wakoze, yahita amusubiza ya sheke. Rwema aramureba, arangije aramubwira ati ndagushimiye n'umutima wanjye wose, ariko sinareka no kugushimira. Ahita amuha amafaranga 100,000. Yamusinyiye ayo mafaranga, arambwira ati ugende ufashemo abana bawe bagurira amata, kandi umutima mwiza ufite uzawukomezanye, ndagushimiye. Ndabizi ukorera hano, wampa nimero zawe, nimpuguka maje kuvuza uno mwana nzakubwira. Ubwo mama yarishimye aravuga ati uri umwana wo kwizerwa, numvaga umutima wanjye ukwizeye kandi koko nsanze ari byo. Ubwo Rwema mu gihe yicaye aho ngaho mu ntebe yihebye yifashe mu mutwe, Queen barabyutse. Abyutse ahita abona Rwema, arangije ahita avuga ati ko turi hano byagenze gute? Sinahebutse weho ugiye kugenda? Arangije aramubaza ngo bite? Amubwira ati meze neza. Wakize neza? Arambwira ati njye ndi kumva ameze neza, ahubwo ndashonje. Oh sorry, ushaka kurya iki? Arambwira ati ndumva nshaka kurya ibiryo ibyo ari byo byose byoroshye ko ndashonje. Bahise bajya kumuzanira akaboyilo keza ndetse bamuzanira n'agaji ko gufashisha, ubona ko arishimye vraiment. Arishimye pe. Ubwo ngubwo Rwema yahise yishima, aragenda ahita ahamagara umuganga. Ubona ko ni ibintu bishimishije. Ahamagaye umuganga ntabwo yigeze amubwira ngo yakangutse, ahubwo yambwiye ati ngwino urebe ibyabaye. Ubwo hahise haza Keza akinjira akubitwa n'inkuba no gusanga Queen yabyutse,
Queen ahita aseka aravuga ati Keza bite umeze neza sha uziko ntari nzi ko naje mu bitaro byanyu habaye iki se byagenze gute. Keza agwa mu kantu ndetse na Rwema ubona aratunguwe cyane abona undi mwana uburyo abyutse amwishimiye ariko undi utamenya ibye. Ubwo Keza yahise yikubita ahita asohoka ahita agenda abazanira undi muganga, uwo muganga bari buza kumuvura. Rwema yahise areba Queen aramubwira ati se uriya mukobwa ni inshuti yawe? Amubwira ati uriya ni inshuti yanjye yitwa Keza ni umwana mwiza pe ntabwo ushobora kubyumva ahubwo se afite ikihe kibazo uzi ko ashobora kuba ababaye sinzi ikibazo yahuye nacyo. Amubwira ati what ni inshuti yawe gute ari inshuti yawe? Ni inshuti yanjye pe ni inshuti yanjye magara uzi ko tujya no gusangira ni ukuri ahubwo igihe duherukana twe twagiye kunywa njye nuko nahise ntaha ariko sinzi ibyakurikiweho. Ambwira ati okay. Rwema biramucanga ariko ahita yumva ko harimo akabazo hagati ya Keza na Queen. Ubwo byararangiye bahita bataha. Batashye bari mu modoka Queen yaravuze ati ntaha muri izi karitsiye arazimubwira bari hamutahana aragenda amugeza mu rugo baricara. Queen aranamwakira yari afite ibintu bike muri firigo aramubwira ati sorry njyewe ndibana gusa ngera ababyeyi ariko nyine ndibana mu buryo bwo kugira ngo nshakishe ndetse nanamenye ubwenge. Yambwiye ati okay nta kibazo. Yahise amuzanira ji arambwira ati niyo mfite muri firigo wihangane. Yahise afata telefone ye arayatsa asanga ku kazi baramubuze pe baramubuze barahangayitse. Yahise abahamagara muri ako kanya agihamagara yabashyizeho pareri arababwira ati mwiriwe neza. Ambwira ati Queen ni gute ushobora kugenda ugakuraho telefone koko? Ambwira ati munyihanganire nari nararwaye ubu nibwo nanjye ntoye agatege. Ubwo yari ahamagaye secrétaire w'aho ngaho yakoraga yahise ambwira ati sorry ni ukuri wihangane gusa ndabona bagusibye muri systeme basa nkaho bakwirukanye. Queen yahise yicara hasi acika intege ubona ko arababaye pe biramurenze. Ubwo Rwema yahise aza amwicaye iruhande arambwira ati ituza buri kimwe cyose kiragenda neza. Queen arangije areba Rwema arambwira ati reka nkubwire akantu gatoya kariya kazi niko kari gatuma nishyura ino nzu niko kazi ngira katumaga mbona imyenda niko kazi kankemurira utubazo twanjye twa buri munsi. Nubwo mfite ababyeyi ntabwo babanye neza rero mu buryo bwo kwirinda kugira ihungabana mu mutwe no gutekereza ibindi bintu bitari byiza byatumye nza kwibana kugira ngo surviving alone. Yego nanashaka bampa n'ubufasha mu rugo ariko barabyanze ati nta bufasha bampa ntariyo ariko kubera ukuntu nzi nta mahoro abayo naravuze ati nzagerageza none amafaranga ndayabuze ubu se ubu koko ndabaho gute? Arangije aramureba aramubwira ati tuza. Arangije hashize nk'akanya ahita avuga ati ariko buriya nshobora kujya kuba ka Keza biramutse bibaye ikibazo. Arangije arambwira ati se uwo Keza ninde? Ni wa wundi twabonye umuganga ni umwana mwiza pe ni umwana mwiza vraiment ahubwo sinzi ikibazo yagize cyatumye arakara. Arambwira ati no tuza. Ubwo ngubwo yaratuje nk'uko yabimubwiye barasangira ahita amusezera arangije arigendera. Ageze kuri kampani yari yateyeho imodoka yatanze imodoka arangije arabishyura amafaranga yagombaga kubishyura bose. Hashize nk'indi minsi biragaruka kuyifata kuko ntabwo yabaga muri icyo gihugu ariko akenshi yakizagamo. Ubwo ngubwo Rwema yahise aba mbize bari bagikomeza kumukoreraho investigation. Baje kongera bamutumizaho ndetse barangije mu kumutumizaho bahise bajya no gufata Queen bamushyira ahantu ha wenyine ndetse bamutandukanya na Rwema ndetse na wa mudriver we ahari. Uwo mudriver we yari yatanze ikirego avuga yuko yari afite umukiriya wamukoreye ihohoterwa yamwirukanishije ku kazi kandi yari amaze gushimuta umuntu. Mu by'ukuri ngo yari ari kubangamira amategeko y'igihugu ndetse abangamira n'ikiremwa muntu.
ubwo ibyo byose Rwema nibwo babimusobanuriye byose uko biri biramurenga ariko aratuza abura uko abigenza. Bahise bajya kubaza na Queen baramubaza buri kimwe cyose agisobanura uko yakibonaga, avuga uburyo ki yari avuye gusangira n'abashuti be agiye gushaka kabu, yaragiye yicara ahantu mu gihe ategereje kabu, gusa bigezemo hagati hari umusore waje kumusuhuza ari we witwa Rwema. Nyuma yo kumusuhuza ntabwo nzi ibyakurikiyeho, gusa ntabwo nari meze neza, bumva neza ibintu atanze byenda kumera nk'ibya Rwema. Baje gukomeza bamenya amakuru yose, bamenya buri kimwe cyose, baza gusanga wa mudriver yarabeshyaga, noneho byongeyeho nta nubwo ari n'umwenegihugu. Bahise bamufunga, nyuma y'iminsi mikeya bahita bamwohereza gufungirwa mu gihugu cye. Ubwo ngubwo nibwo Rwema yahise ataha aragenda ashimira Queen uwo muvuganiye atigeze abeshya n'iki, buri kimwe cyose yakivuze uko kiri kandi nta bwoba afite. Byari ibintu ubona ko bishimishije kandi byiza. Ubwo iminsi yaricumye Queen akomeza kubaho muri ubwo bukene, yaje guhamagara Keza amubwira yuko yakennye atakibugiramo akazi yamufasha, aramwirengagiza. Ahamagaye inshuti ze zose na Liza nande bose bagenda bamuca amazi biramucanga ariko aratuza. Rwema nibwo yaje guperereza amenya nyir'inzu, amenya buri kimwe cyose, arangije amwishyura hafi umwaka wose umukobwa atishyura, amwishyurira umuriro mwinshi cyane ndetse anabwira nyir'inzu yuko azajya amufasha akajya yishyura amazi ariko atamenye ko ari Rwema ubyishyuye. Queen yabaye aho ngaho ategereza yuko ukwezi gushira nyine nyir'inzu akaza kumubwira akabona kujya gutaha cyangwa agashaka ubundi buzima. Abona ukwezi kwa mbere ntibamwishyuje aratuza, abona ukwa kabiri kurashize abona ntibamwishyuza aratuza, ukwa gatatu aravuga ati boss asigaye ashobora kuba ntazi ibyamubayeho, reka nijyane. Nibwo yaje kubwira nyir'inzu aramubwira ati nta kibazo ngiye kwimuka ndabona ntari kubona amafaranga y'inzu. Arangije aramubwira ati se ko mbona wishyuye neza, wishyuye hafi umwaka wose, ni ikihe kibazo ufite? Umwaka wose? Yewe? Arambwira ati simbizi ndabona inzu yawe yishyuye, umuriro urishyuye, nta mazi ndi kubona nta kibazo ufite. Ubwo nyir'inzu yahise yigendera. Queen biramutungura gusa aratuza biramushimisha ariko anagira amatsiko yo kumenya umuntu wabikoze, ariko uko biri kose yahise akeka umuntu yari Rwema. Yahamagaye Rwema aramubwira ati dukeneye kumitinga. Arambwira ati ndagushimira kuba waramfashije ukanjyana kwa muganga nkamera neza, ndanagushimira kubwo kunkeringa kubwa buri kimwe cyose, ariko please mbwira iby'ukuri, ni wowe wishyuye inzu yanjye? Rwema abanza kumuhakanira arambwira ati ndabizi neza ko ari wowe, ahubwo byemere mbe sure. Arambwira ati yego ni njyewe, numvaga ntashaka kuhangayika. Arangije arambwira ati okay nta kibazo. Aratuza abaho muri ubwo buzima. Umunsi umwe nibwo Rwema yaje kwaka imyirondoro ya Queen yose, arangije arayitanga ari kumushakira akazi. Baje kumuha akazi kuri airport ko kuba umuwaiter mu ndege. Baje kumuhamagara ngo ajye gukora interview yayikoze neza biramutungura abona abonye akazi. Umuntu wakoresheje interview yashyize ku ruhande Queen aramubwira ati interview wayikoze neza, gusa nanone uzashimire Rwema watumye tukumenya kandi tugahita tunakwakira vuba. Byaramurenze yabuze ikintu akora, ntabwo yigeze abwira Rwema ikintu kirenze, gusa yaratashye ahobera Rwema. Arangije arambwira ati nabonye akazi. Arambwira ati wow ni byiza ndabyishimiye. Rwema yari azi ko batamuvumbuye. Arambwira ati se byagenze gute? Arambwira ati nanjye ntabwo mbizi, nisanze hariya ariko everything is fine. Ubwo Queen yahise atangira akazi kuri airport, amafoto yatangira gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Bashuti be bamwanze batangira kuzajya bamwandikira akabarya sini, bakamwandikira ku ma Instagram, ku ma TikTok akanga kubasubiza.
umushahara we wa mbere yaragiye akodesha icyumba cyiza muri hoteli convention, arangije ahamagara Rwema aramubwira ati ndashaka kugushimira byimazeyo. Baragiye barasangira, barangije gusangira na muhana Imana ikomeye, arangije aramubwira ati ndashaka kuza kuruhukira muri kino cyumba kubw'impano nifuza kuguha, nakaguhaye by'ikirengera ariko ntabyo mfite, ibi nibyo mboneye ubushobozi bwo kugira ngo ngushimire. Rwema yaratunguye cyane nuko bamuvumbuye ko ariwe watumye abona akazi. Rwema byaramushimishije ndetse na Queen biramushimisha. Nyuma abashuti be baje kumuhamagara babaza Queen, bamubwira ati si twaza kugusura. Queen arababwira ati nta kibazo rwose mwaza. Icyo gihe yari yagize off, abashuti be baraje, bariza ba Keza n'abandi bose. Keza afite isoni nyinshi, bose mu by'ukuri bari bafite isoni, ariko se nyine iyo umuntu ingeso yayigise ingeso, isoni azishyira ku ruhande. Bakajya bamubwira ati sha wabonye amafaranga, sha byagenze gute, ho sha natwe wazaturangiye, sha usigaye ukora akazi keza, reba ukuntu kuri social media usigaye uzwi, sha wabaye icyamamare. Maze Keza arangije aramureba aramubwira ati se wa muhungu wakuzanye kwa muganga niwe mukiri kumwe? Queen arangije aramureba aramubwira ati uriya duherukana kwa muganga ntabwo duherukana. Arangije aramubwira ati se nta na nimero zufite basi ngo uzime? Aramubwira ati oya ntazo mfite. Byarangiriye hariya yahise agenda. Aramubwira ati oh sha ndumva ari byiza pe, sha uzi ukuntu nari namugiriye crush, umva nari namukunze namushiriye, none sha disi ubu nzamubona gute? Ariko ndabizi yatanze intuza ibyangombwa byo mu ma document yawe, nzabirekwa kwa muganga. Okay, arambwira ati bonne chance. Ubwo ngubwo muri iryo joro bahise bamuhamagara, Rwema yaramuhamagaye arambwira ati se twajya gusangira? Arambwira ati nta kibazo. Yahise abwira abashuti barabwira ati rero turenjoyingana kugeza 11:00 nimugoroba mfite gahunda. Arambwira ati oh nta kibazo sheri, wakoze kutwakira. Ubwo Liza yari yatangiye no kwishuza ubona ko yabaye umwana mwiza, nta kindi kintu kimugenza uretse gukomeza kuba inshuti na Queen. Ako nyine bari baramuhemukiye kuko adafite amafaranga bamwicaho, byari ibintu bibabaje. Ubwo nyine nijoro yagiye kuri dina na Rwema, baciyeho nk'iminsi itari myinshi. Rwema yabwiye Queen ko amukunda. Queen nta kuzuyaza, nawe yaramukundaga ariko yarabuze uko abimubwira. Akimubwira ko amukunda yahise amuhobera cyane, aramuhobera aramubwira ati nanjye ndagukunda. Rwema biramutungura, aramubwira se wankunze ryari ku isi ubyemera direct? Aramubwira ati nagukunze umunsi wa mbere nkubona turi kwa muganga, kuko niho nakwitegereje ariko nkajya mbona ko bitakunda. Rero ibikorwa wankoreraga, buri kimwe cyose wankoreraga byatumaga numva ngukunze kurushaho bikanankurura. Nabonaga uri umuntu uri responsable, wita ku bintu kandi udashobora no kuba umuhemu. Ubwo bahise bakomeza gukundana, hadaciyeho igihe kinini yabyeretse abashuti be. Keza biramubabaza cyane n'uburyo yari yaramubwiye yuko batanaherukana, batigeze banavugana. Liza n'abandi bashuti be barabyishimira ariko Keza biramubabaza. Ubwo ngubwo akimara kumwerekana budaciyeho nk'iminsi nk'ine, yahise yisubirira hanze aragenda. Ubwo ngubwo ubuzima bwarakomeje, Queen nawe akomeza kubaho muri ubwo buzima. Haciyeho nk'amezi 6, Queen yahise ajya kubana na Rwema mu bihugu byo hanze, ariko ntibimubuze gukomeza gukora akazi ke nk'ibisanzwe. Ni ibintu bidasanzwe, ntugasuzugure umuntu wese ubonye ku muhanda, ntukarenge ku muntu wese ubonye, kuko ntabwo uba uzi impamvu uhuye nawe. Buri kintu cyose uhuye nacyo haba hari impamvu. Iyo Rwema aza kwirengagiza Queen, ashobora kuba atarabonye umukobwa umukunda cyangwa se abona uwo yishimira mu buzima. Please don't forget to subscribe, share and comment.